Kumvirije. Umushaka kumbwira ngo iki? Kabizwe inkuru.
Ndasimbuka ukiramende se tumenye ari yo ndubari narukuye narasimbutse ngo akuri wa mukobwa ngo ni kinyomoro nakoze amahano warasimbutse ugwa kuri wa mukobwa kinyomoro yaravunitse se urumva birenze no kuvunika uwo muguye yaravunika none ubari mu bitaro yamamaga arambwa ngara urasimbutse ugwa kuri kinyomoro yakubwiye ngaratwite wamuguyeho se umutera inda je nari nzi ko ugiye kumbwira ngo yaravunitse se wananyihamagariye ko se wansembuye ese ushatse kuvuga ko mwaryamanye mwarasambanye yabiza ko bari nabyo wenda bikagira ibyo ariko ni muri izo nzira nyine byabereyemo nuko mbona muteye inda ariko ntago nabyizeye cyane naketse uko ashaka kunyicira ubukwe umva rero nkubwire ikibazo cyo kuryamana n'umukobwa kamuterinda ibyo ndumva nta kibazo kirimo kora aho none se urakagabo ariko muze nawe koko uramumurije tuzaza mujye muri cyo kintu koko nse ntubona ko ufite ibihugu by'ibisore nse muze nzabyitwara mu gakara kamaze kumuterinda kane na mapfa nje kugusura ndabona nibotaga reka ngende shara koze pe ngenda nabwiwe kinzi kibazo mfite pe nabo ngo yerekeze bimeze neza pe iyo murebe bravo bye bye mari gumuke yego nawe sigara mahoro sino bani ma akazi y'umugore bije gufata amakuru yego tato ndahano mukirije icara sawa reka mwerekere icyaro taburi ugize aho gushaka umugore ukeneye kose ushaka abagore ava mubwire ndagira kubera nizere ko wabyumvise uze kuza kugaruka wumvise Je suis un peu plus de temps. Wasangari nawe wamenye
Jawi hanga ni mani zimambu.